turabasuje mwese mwahisemo gukurikira BTN muri aya masaha nkuko tumaze iminsi tubabwira turacyari mu ntara y'iburengerazuba twavuye mu karere ka Rubavu tugeze mu karere ka Karongi aho tugenda tuganira n'abayobozi b'uturere dutandukanye tugize intara y'iburengerazuba tugeze kuri turindwi nkuko twabivuze rero tumaze kuganira n'abayobozi bagera kuri batanu b'uturere two mu ntara y'iburengerazuba kuri uyu munsi turakomeje urugendo rwacu mu karere ka Karongi aho tujye kuganira n'umuyobozi w'akarere ka Karongi. Akarere ka Karongi ni kamwe mu turere tugeze kuri turindwi tugize intara y'iburengerazuba. Aka karere kakaba karimo imirenge 13. Tugiye kureba ese abaturage batuye muri iyi mirenge 13 babayeho gute, imibereho yabo ihagaze gute kugeza kuri ubu, ese turebere hamwe ubukungu bw'aka karere, iterambere, ubukerarugendo, dore ko ari n'akarere usangamo ikiyaga cya Kivu. Uko mubibona inyuma yacu hari n'amazi, twageze ku mazi bigaragaza ko turi mu karere ka Karongi. Turareba byinshi rero bijyanye n'aka karere n'umuyobozi aka karere ku munsi w'ejo. Twari turi kumwe n'umuyobozi wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage, hari ibyo yatuganirije, ariko nanone uyu munsi turi kumwe n'umuyobozi mukuru turagaruka ku cyorezo cya COVID-19 n'ibindi tutagarutseho ku munsi w'ejo. Meya, tubahaye ikaze. Murakoze cyane. Muratangira mwibwira abadukurikiye. Murakoze cyane. Nitwa Mukate Celestine, ndi umuyobozi w'akarere ka Karongi. Tukaba tubashimira kuri uyu mwanya kugira ngo tugaragaze neza ishusho y'akarere ka Karongi. Akarere ka Karongi na karere keza, na karere k'ubukerarugendo, ni kamwe mu turere turindwi tugize intara y'iburengerazuba. Akarere ka Karongi kagizwe n'imirenge 13. Muri iyo mirenge 13, ine muri yo ikora ku kiyaga cya Kivu. Akarere ka Karongi kagizwe n'utugari 88, imidugudu ikaba 537. Akarere ka Karongi rero gatuwe n'abaturage bagera ku 366,000 n'abaturage 68. Nk'uko rero natangiye mbibabwira, tukaba dufite akarere keza gafite imisozi myiza, ariko by'umwihariko akaba ari akarere k'ubukerarugendo. Mbere yuko tuza kwinjira by'umwihariko ku bijyanye n'akarere ka Karongi, reka duhere ku cyorezo cya COVID-19. Ni icyorezo gihangayikishije isi muri rusange ndetse n'u Rwanda, kuko natwe cyamaze kuhagera mu karere ka Karongi. Dukunze kubona imibare n'ubwo atari myinshi, ariko iragaragara munsi ku munsi. Ese mugeze hehe ingamba zo kwirinda iki cyorezo? Murakoze cyane. Ingamba tuzirimo kandi tuzirimo neza. Kuva iki cyorezo cyugarije igihugu, cyugarije isi yose, akarere ka Karongi natwe twahise tujya mu ngamba kubahiriza ababwiriza, dukora ubukangurambaga. Ubukangurambaga twakoze ubukangurambaga buturuka ku muturage, kugira ngo buri muturage wese abigire ibye. Aha icyo twabanje gukora, abajyanama b'ubuzima badufashije kugira ngo bajye bagera urugo ku rundi, ariko bafatanyije n'ubundi n'ubuyobozi bwegereye abaturage cyane. Ubwo nahereye ku rwego rw'umudugudu. Ikindi twakoze, hari abo bita bakadende cyangwa se bariya bakangurira abantu kwitabira umuganda n'ibindi bikorwa cyangwa se gahunda za leta zitandukanye. Abo guhera mu gitondo saa 11 bavuza kakagoma, babita bakadende, bakangurira abaturage kubahiriza amabwiriza yo kwirinda iki cyorezo no kurushaho gukomeza gufata ingamba. Ikindi nk'uko nabigaragaje haruguru, dufite utugari 88. Muri utwo tugari twose twashyizemo za megafone. Megafone igatambutsa bwa butumwa bwa bundi bwa minisante, kugira ngo abaturage bose bajye mu ngamba neza. Twacishije ibiganiro bitandukanye ku maradiyo. Tugira radiyo y'abaturage yumvwa n'abaturage ba Karongi, abaturage barayikunda cyane, radiyo Isangano. Twagiye dutambutsa ibiganiro dufatanyije n'abantu babizobereyemo, ubwo ndavuga abayobozi b'ibitaro, kuko dufite ibitaro bitatu hano mu karere ka Karongi, harimo n'ibitaro by'icyitegererezo cyangwa se referral hospital. Abo bose bagiye badufasha, ndetse n'inzego z'umutekano. Indi ngamba twashyizeho command post. Command post y'akarere ka Karongi yatangiye gukora guhera itariki 19 z'ukwezi kwa gatatu. Iyo command post ikora amasaha 28 kuri 28.
cells zose ziba zirimo abantu ku buryo makuru yose ya karere no kuvuga ngo saa 10 z'igice tuba dutanze raporo y'amakuru yose mu karere ikindi gikomeye no kuvuga ngo abaturage babigize ibyabo baradufashije cyane ku buryo umuturage uvuye hanze ya karere ka Karongi abaturage ubwabo baramugaragaza agahita yegerwa n'inzego z'ubuvuzi cyangwa se z'ubuzima bakareba ko umuntu nta kibazo afite bivuye ku muturage bidategereje ngo nabayobozi tuzabikora twenyine indi ngamba twafashe yadufashije mu karere ka Karongi kwashyizeho gahunda y'ikayi y'umudugudu buri munsi tukaba tuzi ngo umuturage winjiye mu karere ka Karongi avuye ahangaha nimero ya telefone indangamuntu ye ku buryo niyo yagira ikibazo gutanga amakuru kugira ngo abagize contact nawe mu tundi turere cyangwa se mu gihugu muri rusange bibe byashobora gufasha gukumira icyo cyaradufashije cyane mu minsi ishize nk'uko mwabyumvise akarere ka Rusizi kagiye lockdown twumvise yuko noneho byadusatiriye cyane icyorezo cyageze mu ntara yacu twafashe ingamba zo gupima abantu bose dushobora dukeka cyangwa se bazwi ko bagiye mu kandi karere haba Rusizi haba Rubavu ndetse n'ahandi hatandukanye ndetse hariho n'ababaga bavuye za Bukavu n'ahandi abo bose twarabapimye barapimwa kandi turishimira cyane mu karere ka Karongi ko abapimye bose nta kibazo bagize babaye negatif na n'ubu rero n'ubundi ingamba zo gupima ziracyakomeje dufatanya n'inzego zose inzego z'umutekano inzego z'ubuyobozi inzego z'ubuzima ndetse n'abaturage bacu bakaba baradufashije hari rero n'abana cyangwa se urubyiruko rw'abakorerabushake volunteers nabo n'abantu badufasha cyane ahantu hatandukanye mu masantre atandukanye hirya no hino mu masoko kugira ngo bakomeze bafasha abantu kubahwitura kugira ngo bakomeze bubahirize amabwiriza rero icyo twashyize imbere cyane natwe ni ukwigisha abantu gushyiramo intera ya metero aho abantu bahuriye gukaraba kenshi amazi meza kwirinda kuramukanya ndetse no kwambara agapfukamunwa kandi agapfukamunwa bakakambara neza izo ngamba hamwe n'izo ngamba hamwe n'ubwo bufatanye nibyo byadufashije kuba kugera uyu munsi mu karere ka Karongi nta muntu uragaragaraho yuko afite ubwandu bwa coronavirus ingamba rero n'ubundi turacyazirimo turazikomeje kandi turakataje ikarongi umuturage ku isonga kugeza kuri ubu tukiri kubijyanye n'icyorezo cya COVID-19 nta mubare runaka abantu baragaragaraho COVID-19 ese mwiteguye gute mu gihe haba hagaragaye umuntu hari aho hagenewe gushyira abantu bafite icyo cyorezo cyangwa se abakekwa ko barahuye n'abantu bafite COVID-19 murakoze dufite quarantine center umuntu waba avuye hanze uwo ari we wese ajyamo iri hariya gishyita turayifite iyo ngiyo ariko dufite naho tugira aho bakirirwa hari ahantu twateguye abo bantu bashobora kuba mu gihe bategereje kubona ibisubizo ntabwo tubarekera hahandi iwabo ahubwo harahari harateganijwe hari icyumba hariya ku bitaro bya Kibuye hano nyine kuri referral hospital ariko hari n'ikindi kigo nderabuzima twateganije ku buryo nta kibazo twagira mu gihe hagira kesi iboneka nta kibazo tuba twiteguye reka tuve ku bijyanye n'icyorezo cya COVID-19 ariko dukomereze n'ibindi bijyanye n'ubuzima muri rusange ubuzima bw'umuturage wo mu karere ka Karongi kugeza kuri ubu buhagaze gute haba ari mu buzima busanzwe kwivuza bimeze bite murakoze cyane mu birebana n'ubuzima mu karere ka Karongi dufite ibitaro bitatu birimo nyine n'ibitaro by'icyitegererezo biri hano muri uyu mujyi wa Karongi tukagira ibigo nderabuzima 23 ndetse tukagira na poste de sante 32 ibyo byose bifasha kugira ngo umuturage abe yashobora kuba yagera aho yafashwa kuko
niba hari ama poste de santé hakaba ama centre de santé hakaba ndetse n'ibitaro bitatu bidufasha kugira ngo umuturage wagira ikibazo cy'ubuzima aba yabona aho yifuriza ikindi rero nuko nanone n'ubundi mu karere ka Karongi abaturage bitabira n'ubundi gutanga mutuelle de santé kugira ngo nabyo bibafashe ni ikintu nacyo ni gikorwa dushyiramo imbaraga mu kangurambaga dukora kugira ngo bashobore kuba babona aho bivuriza ubwisungane mu kwivuza umwaka ushize mwari muhagaze gute isungu ho muhagaze gute mu mibare murakoze cyane mu mwaka ushize twari kuri 88 umwaka washize turi kuri 88 washize turi kuri 86% ku ijana ubu ngubu rero nubundi turacyari muri mobilisation ariko mu byukuri ntago turagera ahantu hashimishije ariko twafashe ingamba kuko buriya hari inzego ziba zegere umuturage cyane twese turafatanya ariko ubu ngubu kugira ngo mutuelle de santé twiyemeje ko tugomba kuyigeraho ijana ku ijana kuko ubu turi kubicisha mu masibo hari urwego rw'umudugudu hari abajyanama b'ubuzima ariko buri muturage wese ababarizwa mu isibo mu isibo rero aho ngaho buri muturage wese uri mu isibo abaza ikibazo cya mugenzi we hakaba hazwi ngo badafite mituwere ni bangahe ese bazayitanga ryari ariko aho ngaho n'udashoboye kuyibona icyo gihe bagenzi be bashobora kuba bamwishyurira rero mu by'ukuri tukaba twizera yuko uyu mwaka mituwere de sante tuzagira ijana ku ijana nta muturage n'umwe uzacikanwa murakoze tukiri rero mu bijyanye n'ubuzima hari mu bice bitandukanye by'intara y'Iburengerazuba byajya bigaragara ko hari ikibazo cy'imirire ku bana bakiri bato ndetse n'igwingira mu karere ka Karongi mugeze he muhangana n'iki kibazo niba rihagaze gute uko yari ihagaze imeze bite byajya bigaragara ko benshi mu baturage usanga bagifite imyumvire batazi no gutegura ifunguro abana bagenewe hano mu karere ka Karongi ihagaze bite murakoze cyane mu karere ka Karongi icyo kibazo natwe twari tugifite cy'abana bari mu mirire mibi ariko tugenda duhangana nacyo ndetse izi ECDs zagiye zidufasha cyane ndetse n'aba bajyanama b'ubuzima nakomeje ngarukaho kindi ni uko twashyize imbaraga cyane mu kubaka uturima tw'igikoni mu kubaka uturima tw'igikoni tukigisha ababyeyi gutegura indyo yuzuye kuko mu by'ukuri wasangaga hariho n'igihe atari ukuvuga ngo umubyeyi yabuze ibyo atekera abana kugira ngo ajye mu mirire mibi ahubwo ugasanga akenshi ari kwa kutamenya gutegura indyo yuzuye ugasanga bibaza yuko zira mboga dodo murazizi bakazifata nk'imboga z'abantu batishoboye akumva ko niba yabonye ibishyimbo niba yabonye ibindi dodo ni z'abantu batishoboye ni z'abantu b'abakene ariko ubu ngubu yenda hari n'uwabaga atashoboye kubona inyama niyo mpamvu bose siko baba babonye inyama umunsi ku wundi ariko noneho abantu bose ubu bakanguriwe kumenya yuko imboga nabwo ntabwo ari ugutera imboga zimwe ahubwo imboga z'ubwoko butandukanye kandi noneho naka karima k'igikoni bakigishwa yuko niba gashaje kagomba gusazurwa imboga zigahoraho ikindi ni uko abenshi bumvaga ko imboga nyine zigomba gukorwa mu gihe cy'imvura ariko nanone bakanguriwe yuko amazi umuntu asuka mu mboga imboga ntizigire igihe ahubwo zigahora zitoshye abantu bakabona imboga ikindi rero nanone ne twagarukaho muzi neza yuko hari gahunda ya nyakubahwa Perezida wa Repubulika gahunda yagira inka dushimira cyane umukuru w'igihugu ndetse n'abaturage b'akarere ka Karongi bashimira cyane umukuru w'igihugu ubu kugeza ubu ngubu mu karere ka Karongi hatanzwe inka zigera ku 955 muri gahunda agira inka kandi iyo gahunda n'ubundi irakomeje abaturage bakomeza boruzanya rero ibyo ngibyo umwana burya wabonye amata akabona umubyeyi akamutegurira indyo yuzuye ntabwo yagira imirire mibi ariko nanone dukomeza kubabwira ko n'ubundi ubukangurambaga bukoraho turabukomeje imirire mibi burya kenshi usanga bishobora bijyana nanone n'isuku nke ku bijyanye n'isuku noneho turaza kugaruka by'umwihariko ndetse no ku bijyanye n'ubwiherero mu karere ka Karongi mu isuku muhagaze gute abari ku bwiherero abatuye mu karere ka Karongi bose ubu bafite ubwiherero bwujuje ibisabwa byo bimeze bite murakoze cyane
nibyo ushobora kuba ufite iyo ndyo yuzuye ukaba wanayitegura kwa kayitegura nabi aho kugira ngo ukemure ikibazo ahubwo igateza ibindi bibazo rero kwigisha abaturage gutegura bagategura ahantu heza ahantu hose hakaba hasukuye ibyo bagiye gutegura bikaba bisukuye ariko ndetse naho babitegura bikaba bisukuye ndetse n'abagiye kuba bifata bagakaraba neza bakaba bafite na bisuku ibyo nibyo byafasha kugira ngo bibagirire akamaro rero mu byukuri ibyo nabyo turagira ngo tubabwire ko tubikangura abaturage cyane biba no mu mihigo kugira ubwiherero kugira ingarani aho umuntu ashyira ya myanda kugira ngo itaba hafi y'urugo ikaba yakurura ibindi nubwo byo yenda bigaruka bikongera bikabyara n'ifumbire ariko ibyo byose tubikangurira abaturage tubasaba kugira ngo bagire isuku aho bari hose ubwiherero ntabwo nababwira ngo uyu munsi turi ijana ku ijana ubwiherero butunganye bwujuje ibisabwa kuko bwujuje ibisabwa nyine bugomba kuba bukinze bupfundikiye buri ariko nacyo ni umuhigo twihaye yuko uyu mwaka ugomba kurangira buri muturage wese afite ubwiherero bwujuje ibisabwa ngaruka nanone ku ngamba twafashe twatangiranye n'uyu mwaka kubaka urwego rw'isibo mu isibo abaturage habari ingo zitarenze 20 baba baziranye ubu ni ibintu twiyemeje ko nta nubwo bizafata ameza angahe kuko buri sibo izi yuko muri zangu buri wese agomba kuba afite bya bintu byose bisabwa kuba ufite agatara kwanikaho amasahane umugozi wo kwanikaho imyenda ubwiherero bwuzuje bisaba akarima k'igikoni ndetse ibyo ngibyo byose mu isibo ubu dufata igihe tukagenzura isibo baba bazi ngo imibare ituzuye ni iyingiyi kandi bakabashyizeho n'igihe ntarengwa zo kuba babirangije ibyo rero bizadufasha kugira ngo kuko nk'ubwiherero niba mu isibo bazinga urugo rwo kwa kanaka ntabwo rufite ubwiherero icyo gihe bamenya harabura iki ese niba ari umuntu ubishoboye agahabwa igihe ntarengwa cyo kugira ngo abe abirangije niba atabishoboye niba ari umuganda bakawumuha cyangwa se iki icyo rero nacyo ndayababwiye ngo urwego rw'isibo twarushyizemo imbaraga mu kurwubaka muri uyu mwaka dutangiranye n'isibo kuvuga ngo bya bikorwa bikorerwa umuturage hariya bidasaba bije zihambaye bikorerwa hara mu isibo kandi icyo nzi neza yuko kizihuta kuko buriya niyo twavuga yenda ngo ku rwego rw'akagari buriya akagari nako ni kanini kuvuga ngo igitifu akagari azagera ku ngo zose biratinda umwaka ukarinda kuba washira ariko imbaraga ubu twazishyize mu isibo kugira ngo tumenye ngo amasibo yose arakora neza ibibazo biri mu masibo byakemutse yenda rero mu birebana n'ubundi n'iby'isuku turibuze kugaruka yenda no ku mazi yenda aho tugeze abaturage bageze kuri 90.2% ku ijana bagejejweho mbese begerejwe amazi meza ariko tukaba dufite hari gahunda ya Water for People yakoze inyigo ku buryo twizera ko kugera mu 2024 buri muturage wese azaba afite amazi meza 90.2% ni abaturage bafite amazi begere amazi yegereje mu karere ka Karongi umva ko mugize ku mubare ushimishije ibi bibazo byose abaturage bahura nabyo byabari imibirire mibi yabari n'isuku benshi bakunze kugaragaza ko biterwa n'ubukene mu gufasha abatishoboye ho mu karere ka Karongi bikorwa gute mu buhe buryo murakoze cyane habaho inkunga z'ingoboka ariko noneho ngarukeho inyuma gato buriya dukurikije uko tuba twabikurikiranye abo usanga aho imibirire mibi ntabwo ari ukuvuga gusa ngo ni ubukene ahubwo nababwiye ko ari cya kindi cyo kuyenda ko hariho nk'ababyeyi batabaga bazi ko gutegura za mboga kumva ko dodo ntacyo zimaze yamuhaye ibishyimbo bihagije imbaraga twazishyize cyane mu bukangurambaga kubereka gutegura indyo yuzuye kubereka kugira ngo umwana ko anywa amata murabizi neza ko hariho n'abaturage babatunze inkoko akaba afite inkoko ariko akumva ko amagi azayagurisha nyamara afite wa mwana mutoya ukeneye amagi ibyo byose tugenda tubibakangurira kandi mu by'ukuri dufite n'abatera abafatanyabikorwa batandukanye mu karere
hariho ababa bashobora gutanga inkoko zigatanga ya magi nababwiye gahunda yagira inka amata rero ahanini kuba abantu bajya mu mibirire mibi birashoboka kwazamo ikibazo cy'ubushobozi ariko akenshi usanga ariko akundi kutamenya gutegura ibyo ugomba gutegura hari n'igihe ubu bifite ariko utazi kubitegura neza ndetse n'ayasuku mwavuze aribyo twashyizemo imbaraga cyane murakoze mu karere ka Karongi hakunze kugaragara ibintu by'inkangu ibiza gahunda yo gutuza abaturage mu mudugudu wigezeye murakoze cyane dufite murakoze akarere ka Karongi ntangira nababwiye ko ari akarere keza gafite imisozi ariko iyi misozi nanone usanga kubera ubuhaname bwayo imiterere yayo usanga hariho n'igihe ubona ukabona umusozi uteyeho ibiti ukabona uragiye kandi hateye ibiti mu by'ukuri kubera imiterere y'ubutaka rero twagiye dukura abaturage mu manegeka tubakangurira kugira ngo bature ku midugudu dufite amasite y'imidugudu baturaho ndetse n'abagiye bimuka mu gihe cy'imvura ntabwo tubemerera ko basubira hahandi bari batuye kuko n'ubundi imvura ihise ukamureka ngo asubire hahandi ntubuzi ngo imvura izagwa ryari ntuba mwasezeranye ahubwo icyo dukora tubakangurira kugira ngo bajye gutura kuri site z'imidugudu kuko niyo agiye kuri site y'umudugudu nibwo bya bikorwa remezo bimugeraho byoroshye ku buryo bworoshye y'amazi y'amashanyarazi ndetse n'izindi gahunda za leta zitandukanye ubu rero mu by'ukuri tukaba tunafatanya yenda na minema kugira ngo habe hari ibikoresho bimwe na bimwe badufasha ariko izi nkangu ntabwo twakwemera ko abaturage baguma mu manegeka ngo zibe zabatwara hari igihe twigeze kugira ibibazo mu myaka yashize zitwara abantu ariko no muri ino minsi yashize muri biriya biza byashize mu by'ukuri twebwe ahanini hagiye imyaka hagenda imisozi hagenda imihanda ndetse n'ibiraro ariko nibura abaturage bagiye babura ubuzima kubera ibiza by'imvura babaga batwawe n'imigezi yambuka umugezi ukuzura ukamutwara rero nacyo ni ikintu twashyizemo imbaraga kugira ngo tube dukangure abaturage gutura ku mudugudu murakoze hari abaturage benshi usanga ibyo gutura ku mudugudu batabikozwa bakavuga bati baradukura aho twavukiye aho ababyeyi bacu baduhaye baratujyana mu midugudu nta masambu dufite yo guhinga nta mu karere ka Karongi ibyo byaraboroheye kugira ngo babashe kubyumva murakoze cyane mu by'ukuri yenda ikibazo mbona mu karere ka Karongi bamwe bagira nuko asanga kuri ya site y'umudugudu yenda adafite ingurane yo kwatanga cyangwa ngo usange afite amafaranga yo kugura cya kibanza ariko abadafite ubwo bushobozi ibibanza turabibagurira nk'akarere naho kuvuga yenda ngo bashaka kuguma hahandi kubera ko hari ibiza byabaye mu gihe cyashize bidutwara abaturage benshi mu murenge wa Rwankuba umusozi uramanuka utwara abaturage benshi ibyo byatumye abaturage batinya ku buryo iyo nta yindi mbogamizi afite kugira ngo ubwenge ajye gutura ku mudugudu yumva ko n'ubundi ubutaka bwe ntawe butwaye azakomeza akabuhinga nta resistance murakoze tukiri ku muturage rero w'akarere ka Karongi gafite ibice bitandukanye by'icyaro aho usanga abaturage mu karere ka Karongi benshi batunzwe n'ubuhinzi ndetse n'ubworozi muri rusange abaturage babasha kubona umusaruro wabo babasha kubona uko wawugeza ku masoko barabona amasoko murakoze yenda ngaruke kubirebana n'ubuhinzi akarere ka Karongi na akarere kera cyangwa se gahinga icyayi ndetse na kawa kandi usanga hariho ubuso bunini ndetse tubone n'umwanya wo kubivuga kweza icyayi ndetse cyiza gifite icyayi cyiza gikunzwe no ku isoko rero mu by'ukuri dufite inganda z'icyayi dufite inganda za kawa zigera kuri 11 inganda 11 zitunganya kawa ndetse n'inganda z'icyayi 3 hari inganda nini zitunganya uwo musaruro dufite uruganda hano mu karere ka Karongi hano mu murenge wa Rubengera rutunganya kawa kandi
ku buryo ishobora no koherezwa mu mahanga. Ubwo rero n'ubuhinzi bumwe mu buhinzi dufite kandi butuma mu by'ukuri b'abaturage batuye muri ya mirenge ihinga aho cyangwa icyayi usanga nta kibazo bagira nko gutanga ubwisungane usanga ko ubuzima bwabo badafite ikibazo. Hari rero n'ubuhinzi bw'urutoki ndetse n'ibindi bihingwa bitandukanye. Dufite amasoko atandukanye ahangaha tugurishamo uwo musaruro. Yenda igihe abahinzi bagiye bagira ikibazo ni muri kiriya gihe twari muri lockdown, nicyo gihe wabonaga abahinzi bejeje kuko murabizi ko n'ibikorwa by'ubuhinzi byo byakomeje. Icyo gihe wabonaga umusaruro bitoroshye, ariko ubundi mu bisanzwe dufite amahirwe. Akarere ka Karongi turi hagati mu ntara, ni ukuvuga ngo Rubavu, Rusizi, Kigali, twe turi hagati. Rero ku buryo bwa transport ntabwo biba bigoranye, nta kibazo dufite. Ikindi andi mahirwe dufite ya mahoteli nababwiye yose dufite, ayo mahoteli nayo abagurira umusaruro. Murakoze. Mu bijyanye no guhuza ubutaka, abaturage bo mu karere ka Karongi bari guhinga ikawa uko wari ubivuze. Mu bijyanye no guhuza ubutaka barahinga iki? Ese bose barabona uwo musaruro uhagije? Ku bihingwa bihuzwaho ubutaka nyine ubwo harimo n'icyayi na kawa n'iki, usanga umusaruro uba uhari uhagije. Ariko hariho n'ibindi bihingwa bihuzwaho ho ubutaka. Hari igihingwa cy'imyumbati, hari se ibigori ndetse n'ibindi. Umusaruro uraboneka, gusa ntabwo wavuga ngo ahantu hose hera kimwe, kuko ugiye kureba nko mu murenge wa Rubengera n'umurenge Wera, za Gishyita, za Mubuga, ariko hari indi mirenge ibitera cyane nk'umurenge wa Ruganda. N'umurenge usanga ufite ubutaka nyine butera cyane, ntabwo akarere ka Karongi hose bari ku gipimo kimwe mu buhinzi. Hari bamwe mu baturage batuye mu murenge wa Bwishyura, ni hano mu karere ka Karongi, bagaragaje ikibazo cy'uko guhinga ibishyimbo rwose kuko batuye mu mujyi, ukabona ko bo batumva ko bagomba guhinga ibishyimbo. Ese ubundi aba baturage muri rusange ubu ngubu babayeho gute? Ese ibyo bishyimbo bari kubihinga, ese ni ikihe gihingwa bifuza guhinga? Murakoze. Mu rwego rwo gutunganya umujyi, dufite igishushanyo mbonera cy'akarere ka Karongi kivuguruye. Igishushanyo mbonera kimara imyaka 10 kikongera n'ubundi kikavugururwa. Rero abaturage babwiwe ko hano mu mujyi hagati, mu rwego rwo kugira ngo dushyire mu bikorwa igishushanyo mbonera, ibyo bishyimbo ndetse n'intoki bareka kubihinga hano mu mujyi. Ariko mu by'ukuri umuturage ufite umurima hirya ntabwo tumubuza kugira ngo abe yawuhinga. Ntabwo twigeze tubuza ngo Bwishyura ntabwo hahingwa ibishyimbo, ariko ni uko bya bishyimbo birebire by'imishingiriro, ntabwo twaba turi muri gahunda yo gutunganya umujyi ngo usanga abantu bari kuzamura ibishyimbo by'imishingiriro mu mujyi, usanga abantu bari gutera urutoki mu mujyi. Ntabwo twaba turi mu cyerekezo cyo gutunganya umujyi, kandi dufite gahunda yo kugira ngo uyu mujyi utere imbere kurenza ko mu minsi itaha muraza kujya mubona n'andi mahoteli arenza aya ngaya azamuka. Rero ntabwo imbere y'ihoteli wasanga hahinze ibishyimbo by'imishingiriro ngo usange hateye urutoki hanyuma uzavuge ngo ni umujyi. Ni muri iyo gahunda, ariko kuko tubibigisha bakabyumva, nizera yuko nta mbogamizi irimo, kuko abaturage ba Karongi nabo n'abaturage basobanutse kandi bakeneye iterambere ry'akarere ka Karongi. Uravuze ngo ni mu gushyira mu bikorwa igishushanyo mbonera cy'akarere ka Karongi, urumva ko ni mu kugishyira mu bikorwa hari ibibazo abaturage bagaragaza umunsi ku munsi. Ese abaturage baba bagira uruhare mu gukora icyo gishushanyo mbonera, wenda bagatanga ibitekerezo? Hari aho usanga abaturage bavuga twifuza ko natwe twaba tugira uruhare mu bidukorerwa umunsi ku munsi. Abaturage bo mu karere ka Karongi babigiramo uruhare? Murakoze cyane. Igishushanyo mbonera niba yenda umaze kubona ukuntu kiba kimeze, gisaba mu by'ukuri abantu babyigiye babizi. Buri muturage wese ntabwo yavuga ngo azakora igishushanyo mbonera bagatanga amakuru y'uburyo bifuza umujyi wabo, ahubwo icyo dukora ni ukuvuga ngo iyo bamaze kugikora habaho igihe cyo kubereka
tukabereka ngo ahangaha hateganyijwe ibi nk'ubu hari ahantu hazuba kwa mazu ya G+1, G+2 ukabimenya kandi aho igikorwa giteganyijwe wa undi nyiri ubutaka iyo ashoboye kubikora niba ari hoteli iteganyijwe hari ahantu nyiri ubutaka niba abishoboye akaba afite ubushobozi niwe wa mbere niwe priorité kuba n'undi yakiyakorera mugire rero nyine atabishoboye ariko uruhare rwabo numva rurimo kuko mu byo byose yatanze akerekwa ibiteganijwe ndetse akagira n'umwanya wo kuba yatanga igitekerezo cye numva uruhare rwabo naho mu gukora igishushanyo mbonera byo bisaba inzobere zibizi sinzi ko ari buri muntu wese wakora igishushanyo mbonera bifuza gutanga amakuru mu gihe cyaba kigiye gukorwa bakavuga ati wenda aha dutuye hazabihamize gutya mu gutanga amakuru ntabwo tuvuze ko wenda bazajya kugishushanya ariko bagatanga amakuru murakoze ibyo bitekerezo nabyo ni byiza igishushanyo mbonera gihindurwa nyine kivugururwa buri myaka 10 ubwo mu butabwo twabyitaho cyane nabyo murakoze Eka tujye mu bijyanye n'ubukerarugendo mwatubwiye ko hano hari amahoteli ndetse n'ibindi muri rusange hari ubukerarugendo bukorerwa mu mazi buba hano mu karere ka Karongi ese buhagaze guteza umuturage mu karere ka Karongi we bimugiraho abasha kubyungukiramo gute murakoze cyane mu by'ukuri ubukerarugendo mu karere ka Karongi nk'uko nababwiye cyane cyane ushingiye kuri iki kiyaga cya Kivu aya mahoteli yubatse murabona n'inzu ndangamurage y'ibidukikije byose ni ibikorwa bikurura ba mukerarugendo tuboneraho n'umwanya wo kongera gushishikariza abashoramari kugira ngo bashore imari mu karere ka Karongi na karere keza ku bukerarugendo kandi nta uzashora imari mu karere ka Karongi ngo ahure n'igihombo ahubwo inyungu azazibona rero iki kiyaga cya Kivu harimo ubwato butandukanye bw'ingeri zitandukanye harimo ubwato baba bafitemo ubwato ariko dufitemo n'ubwato bw'umufatanyabikorwa ubwato bwitwa Iriza ubwato bwiza bugendanye n'igihe ushobora gutemberamo ukagenda ukagera kuri birabirwa ukabona neza ubwiza bw'ikivu ukabona neza ukumva akayaga kava mu kiyaga ndetse n'aya mahoteli iyo uri no mu mazi ubundi nubwo n'ubwiza cyane bw'akarere ka Karongi ahubwo mbasaba ko namwe mutazava I Karongi mutagiye mu bwato ngo murebe ubwiza bw'aka karere nago mwava mu karere mutakabonye ngo mukinjoying kuko ugerayo ukaruhuka hari ibyiza byinshi murakudutembereze murakoze twari tubabaje kubijyanye no kuba umuturage mu karere ka Karongi ibikorwa remezo ubwiza bw'akarere ka Karongi ufiteho izihe nyungu murakoze cyane inyungu zirahari cya mbere iyo bamukerarugendo baza mu karere cyangwa se n'abandi bantu bose bagana akarere ya mahoteli yacu abona abakiriya iyo abonye abakiriya ibyo bakonsoma cyangwa se ibyo bakiriza babashyitsi ni ukuvuga ngo n'ubundi biva mu musaruro w'abaturage bacu bwa buhinzi bw'abaturage bacu ni ukuvuga ngo bwabonye isoko ariko aya mahoteli atabonye abayagana n'aba baturage nabwo babona ahantu bagurishiriza rero ikindi iyo hari ibikorwa remezo bizamuka nk'aya mahoteli bitanga akazi mu baturage b'akarere ka Karongi ayo mahoteli usanga akoresha abantu benshi rero aho hose ni ahantu navuga n'inguni zitandukanye n'ibikorwa bitandukanye bifasha abaturage kugira ngo nabo babe bashobora gukora ku iryo faranga kuko amahoteli akinze nizera ko hari benshi nyine bahomba kubera ko wa musaruro wabo batabonye aho bawutanga ndetse n'akazi tugahagarara ariko nzi ko aya mahoteli atanga akazi kenshi ku bantu batuye ahangaha ariko bakabona naho umusaruro wabo bawugurisha numva rero ibyo ari inyungu ku baturage ariko nanone ikindi ntareka kuvuga buriya iyo ubona iterambere ukabona na aho utuye ukabona iwanyu ukabona aho uri hatera imbere nta n'inyungu iruta iyo ku
kubona rero nabyo iterambere ry'akarere ka Karongi nayo ni inyungu y'umuturage w'akarere ka Karongi kuko mu buryo bumwe cyangwa ubundi abonamo inyungu murakoze ubukerarugendo abaturage mu karere ka Karongi nabo barabwitabira cyangwa na abanyakigali n'abanyamahanga baza gusura ibyiza bigize aka karere ugasanga banyiri ubwite bo rwose usanga ari nibyo batazi ko bihari murakoze cyane ugiye kureba hari ku mucanga cyangwa se hehe muri weekend uzasanga n'abanyakarungi bahari bafata ko kayaga baruhuka baganira nabo barabyitabira ariko noneho kuko umunsi kuwundi iyo ubona ikintu mu maso yawe ubona kira kivukire umunsi kuwundi ntabwo uzamera nka wavuye Kigali uraza ukaza ufite amatsiko yenda ntabwo buri gihe bavuga ngo buri weekend bajya kwicarara ku mucanga kuko baba bibona buri gihe ariko nanone aya mahoteli ntabwo agendwamo nabavuye hanze gusa n'abanyakarongi barayagana yenda mwaza no kuganira nabo babibibwirira murakoze tuzabona n'umwanya uhagije wo kuganira n'abaturage batuye muri aka karere reka tukiri mu bijyanye n'ibikorwa remezo tugiye ku bijyanye n'amashanyarazi kugeza kuri ubu mu karere ka Karongi mugeze ku mubare wa kangahe abaturage bose batuye imirenge 13 y'akarere ka Karongi babasha kugerwaho n'aya mashanyarazi hari naho nabonye ku mihanda usanga amatara ataka sinzi muraza kudufasha mutubwire ko bimeze murakoze cyane ku gipimo cy'amashanyarazi twari turi ku gipimo kitari cyiza cyane kuko kugeza ubu turacyari kuri 16 n'ibicyenda ku ijana ariko mu by'ukuri turafatanya na REG hari ahantu hatandukanye hateganijwe buro turizera yuko muri uyu mwaka hari andi mashanyarazi azongerwa kirebana rero n'amashanyarazi mwamuvuze yo ku muhanda ari amatara yo ku muhanda hari igihe nyine hariho nk'igihe itara rizima ariko icyo gihe haba hari umuntu ubishinzwe dufitanye amasezerano icyo gihe tuhita tumusaba yuko arisimbuza mu buryo bwihuse ni ukuvuga ngo hari urumva ko 16 ku ijana aracyari gakeya hari no mu mirenge muri iyo 13 itarageramo umuriro w'amashanyarazi ariko nk'ubu ngubu dufite ingo zitandukanye zigera nko mu 195 zimaze gucanirwa ahantu mu murenge wa Mutuntu ni umurenge uri kure nk'umurenge ntabwo bari bafite umuriro ariko umurenge buracaniye centre de sante ibigo bitandukanye ndetse n'izo ngo kandi haracyari gahunda yo gukomeza kubagezaho umuriro turizera ko uyu mwaka dutangiye uri burangire hari igipimo tugeze murakoze tuvi hano mu mujyi urumva ikibazo cy'amashanyarazi n'umuriro uracyari muto isi ntabwo bituma abatuye mu karere ka Karongi hari bimwe mu bikorwa bifuza gukora ariko kuko nta muriro ugasanga badindira mu iterambere murakoze cyane mu iterambere umuriro ni ngombwa cyane ni nayo mpamvu nk'ubu tuvuge umujyi wa Karongi ugizwe n'imirenge ibiri ubengera na bwishyura ariko wakora imihanda y'umurenge wa Mubuga rero mu by'ukuri uko tuzagenda tubona ni nako ibikorwa bizajya birushaho kugira ngo bigende byiyongera ari nako iterambere rigenda ryaguka murakoze reka tujye mu bijyanye n'uburezi muri rusange hano mu karere ka Karongi uburezi buhagaze gute hirya no mu gihugu bari muri gahunda yo kubaka amashuri kugira ngo mu kwezi kwa cyenda abana bazatangire wenda harimo ya social distance hagati y'umuntu n'undi aha mu karere ka Karongi ho mugeze hehe ibikorwa by'uburezi murakoze cyane mu karere ka Karongi natwe nk'uko bivuze mu gihugu hose iyo gahunda ihari natwe tuyirimo kandi twaratangiye ndetse navuga ko ntituragera kure cyane ariko nanone aho tugeze naho ntabwo ari habi tukaba duteganya rero kubaka ibyumba by'amashuri 73 bizigirwamo mu kwa cyenda rero hari ibyumba bitandukanye biri ku gipimo wavuga yuko ikiri cyiza nk'ubu urugero dufite nk'ibyumba 18 bimaze kuzamurwa mu nkuta tukagira ibyumba bigera kuri 15 twamaze kumwe na runiki yenda ayo materime ntabwo uri bugire tukagira ibyumba 101 biri muri fondasiyo tukagira ibyumba 153
twamaze gucukura imisinge ndetse n'ibyumba 666 tumaze gusiza. Rero imirimo n'ubundi irakomeje. Irakomeje ibikoresho aho wagera ku site wabihasanga bimwe na bimwe hari bitarahagera ariko urumva bikurikije nyine uko bikurikirana. Kurumva iyo ubaka fondasiyo ukenera amabuye, ukenera umucanga, ukenera sima, ndetse hari na ferabeto zikoreshwa mu gukora longrine ariko ntabwo uzajya gukenera amabati ukiri muri fondasiyo. Rero bya bikoresho by'ibanze aho mwagira hirya no hino ku masite mwabihasanga, tukaba turi kubishyiramo imbaraga, turi kubifatanya n'abaturage, haba imiganda ndetse n'izindi gahunda zitandukanye. Tubirimo n'inzego zose kandi turizera ko amashuri natwe uyu muhigo tuzawesa, abanyeshuri bakiga neza badakora rwa rugendo rurerure ndetse nta bucucike buhari. Ndetse amashuri haba hakigaragara abana bato amashuri byo mubigize he? Murakoze cyane. Yenda kubera ko ubu ngubu nyine amashuri atariho yiga ubu yenda iyo mibare twazayimenya abanyeshuri batangiye ariko n'ubundi natwe iyo gahunda ntabwo twavuga ngo twari twarayirangije ijana ku ijana. Hari abanyeshuri bari bagihari nyine ariko ugasanga n'ubundi ari za mbogamizi aricyo kibazo kigiye gukemuka ubu cy'uko amashuri aba ari kure, urugendo rurerure bakora n'ibindi nk'ibyo ngibyo. Murakoze. Twaganiriye byinshi rero n'umuyobozi w'akarere ka Karongi, twarebye ibikorwa remezo, twarebye ubuzima bw'abaturage, twarebye ibijyanye n'ubukerarugendo, tumaze kureba byinshi. Ariko abaturage batuye muri aka karere ka Karongi barasabwa iki kugira ngo muri rusange babashe kubungabunga ibi byose mufite? Murakoze cyane. Abaturage b'akarere ka Karongi barasabwa gukomeza kurinda ibyagezweho ariko no gukomeza gutera imbere kurushaho, kuko aho tugeze navuga ko ari heza ariko nanone haracyari kure. Dukeneye iterambere, iterambere rigaragara, iterambere rifatika. Dukeneye umuturage wese ufite ubuzima bwiza, ufite iterambere, wishoboye, tukagira ingo zitekanye, abana bose bari ku ishuri, abantu bose bafite ubwisungane mu kwivuza. Ndetse ikindi tubasaba no kurwanya twivuma iki cyorezo cya korona, tukakirwanya kandi tukagitsinda, tukagihashya nk'uko n'ubundi twakirwanije. Kandi ikindi nabasaba nuko iki cyorezo kitadukoma mu nkokora, ahubwo twebwe tukataze mu iterambere. Icyo nicyo nsaba abaturage b'akarere ka Karongi, nkabasaba ubufatanye burasanzwe ntangirana bibabwiye ko badufatanya muri byinshi duhereye ku isibo, umuturage wese akabigira uruhare rwe agashyiraho itafari rye, hanyuma tugakomeza tugatera imbere tukagira umutekano. Murakoze. Abaturage b'akarere ka Karongi rero barasabwa byinshi mu kubungabunga ibi byose twamaze kubona biri muri aka karere bibafasha mu iterambere umunsi ku munsi. Ariko nanone reka turebe ku bijyanye n'ibigo by'imari. Kugeza kuri ubu ngubu nubwo abaturage bo mu karere ka Karongi batunzwe n'ubuhinzi umunsi ku munsi, bakaba bafite ubwo bucuruzi bagacuruza ndetse bakaba bafite ibikorwa bibafasha gutera imbere, ese babasha kugana ibigo by'imari? Ibigo by'imari bihari byo bihagije kuri aba baturage? Murakoze cyane. Ibigo by'imari dufite amabanki, dufite amabanki y'ubucuruzi za Bekanga zirahari, za GT Bank zirahari, ariko dufite na za Sako. Dufite na za Sako kandi mu mirenge hose zirahari. Ibyo rero byose ni ibifasha abaturage kugira ngo ya mafaranga yabonye tubakangurira no kwizigamira. Kwizigamira, bakizigamira mu mabanki, bakizigamira n'ibyo bigo by'imari. Rero naho ntabwo twasigaye inyuma, kandi abaturage b'akarere ka Karongi nabo barabyitabira. Numva rero ndetse tubakangurira ubu ngubu kubera n'iki cyorezo cyane cyane gukoresha ikoranabuhanga cyane. Gukoresha ikoranabuhanga, gukoresha mobile money cyane, hanyuma bakirinda gufata amafaranga, kuko mubizi ko ibyo nabyo yaba inzira yatuma abantu bashobora kuba bakwanduriramo kiriya cyorezo. Rero ni ikintu tubakangurira buri gihe, kandi tukanababwira kugira ngo bitabire ibigo by'imari. Murakoze.
tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu ishusho ya karere turacyari mu karere ka Karongi turi kumwe n'umuyobozi wa karere ka Karongi dusoza agira ubutumwa uha abadukurikiye muri kano kanya by'umwihariko abatuye mu karere ka Karongi haba ku byose twaganiriye ubutumwa bwawe n'ubuhe murakoze cyane ubutumwa bwanjye bwa mbere ndashaka kugira ngo nongere nkangurira abaturage b'akarere ka Karongi gukomeza kwirinda icyorezo bagira kandagira ukarabe bakaraba kenshi bashyiramo intera metero aho abantu bahuriye birinda kuramukanya uretse ku cyo ngicyo cyo n'ubundi cyo rwose cyararangiye ntabwo nakigarukaho cyane ariko nanone kwambara agapfukamunwa ndetse bakakambara neza ikindi gasukuye kuko ushaka kukambara kakambara neza kadasukuye ariko icyo kuba gasukuye ndagishimangira cyane ndabasaba kugira ngo dukomeze ubufatanye mu kubaka ibi byumba by'amashuri kuko abana bacu bagomba kubyigiramo mu kwezi kwa cyenda simbibasaba cyane kuko nzi uko babikora ariko mu by'ukuri nanone sinagenda ntongiye kubibutsa kuko igihe dufite n'igito akazi ni kenshi ariko nk'intore z'impinduramatwara z'akarere ka Karongi nzi neza ko batazantenguha murakoze cyane reka tubashimire cyane umuyobozi w'akarere ka Karongi ku mwanya mwaduhaye tukabasha kuganira ku mibereho myiza y'abatuye muri aka karere ubukungu iterambere ndetse no ku bibazo bitandukanye abaturage bo mu karere ka Karongi bahura nabyo numva ingamba ni nyinshi ndetse urugendo rurakomeje kugira ngo murusheho gutera imbere ndabashimiye cyane murakoze reka nshimire cyane abantu mwese twabanye mu kiganiro ishusho y'akarere aho twaganiraga n'umuyobozi w'akarere ka Karongi Iki TV turacyari mu ntara y'Iburengerazuba gusa uyu munsi ni wo wa nyuma turi gusoza ibiganiro twagiranaga n'abayobozi bo mu karere ka Karongi ndetse n'abandi bayobozi bagize intara y'Iburengerazuba twaganiye n'umuyobozi w'akarere ka Rubavu twaganiye n'umuyobozi w'akarere ka Nyabihu umunsi w'ejo twaganiye n'umuyobozi w'akarere ka Rutsiro ndetse na Nyamasheke twaganiye kandi n'abandi bayobozi batandukanye kuri iyi nshuro twatumiwe n'umuyobozi w'akarere ka Karongi Ngenariyane iradukunda mukomeze munogerwe n'ibiganiro by'Iken TV yabateguriye